Twagarutse ku muryango sport ni Joseph Iradukunda ndetse na papa millions itsindira ama millions none aha mubonye yagarutse nta makuru y'imikino turaza kugaruka kuri byinshi imbere kuri championnat y'u Rwanda iri buze kuba ikomeza guhera ku munsi wejo ikipe ya Musanze yitwaye neza Rayon Sport yitwara neza APR iratsikira binatuma Rayon Sport iyisatira irusha inota rimwe gusa kuko iranganya n'ikipe ya Musanze ari ku mwanya wa mbere n'amanota 26 kuri 20 natandatu APR rizirusha inota rimwe n'amanota 27 ku rutonde rw'agateganyo rwa championnat Rayon Sport ntabwo iri buze koroherwa kuko irahura n'ikipe ya AS do Kigali iherutse kubiza icyuya ikipe ya APR FC ese bimeze bite Rayon Sport yaguze umwataka mushya w'ibigango rwose ariko ngo azakina muri iyi sezo gusa sezo nibyayo yakizeho umugati mushya ari gukinisha abataka irashaka gukomeza gukomera ese Musanze byifashe gute turi kumwe na papa miliyoni turaza kwerekera ku mugabane w'Uburayi championnat zitandukanye Bundesliga La Liga Premier League Serie A byose byose turaza kubigaruka icyo tugamije nta kindi ni millions papa millions kashize uradushyushya ngari ikintu kibereye mari mpungenge dore n'uwe nakoraga amagambo menshi numva miliyoni zirahari ariko uburyo bwo kuziryamo nibwo butandukanye ya nibwo umuntu yitekereza hari ukuntu zo hari ababa nubwo wenda twezi tutatwaye turi twazikojeje imitwe y'intoki ya so njyazisubira ariko hari abazitamiye hari umubare mwe mukenwe w'abantu bangaye batamiyemo hari watamiye 20 hari undi watamiye 10 na zingahera hari undi watamiye 5 zose 5 20 ni watamiye jo bundi hari ni watamiye 2 Eh ari no atamiye undire nindera nuko nabo ngaba ari nabagenda batamira za Katresa za ngahe ibyo ngibyo amafaranga yo mu miliyoni yarahari ahubwo wenda twebwe nuko giye kitari cyagera ariko nta kibazo gusa muze gugumishaho umva ni muhumbye kuko njewe sinshaka kurya amafaranga ngenyende izino turasangira Sibyo turasangira nago nshaka kujya ngo zagira umuntu umpamagara ngo none se ngo uri gisambo ya no sindi gisambo komeza udukurikire mu kanya ndaje nguye ku mafaranga Rutahizamu Arseni Kamara agogo warumaze igihe mwigeragezwa yamaze gusinyira ikipe ya Rayon Sport mu gihe kingana n'amezi atandatu Rayon Sport ubu birabarizwa ku mwanya wa kabiri irarushwa n'ikipe ya mbere inota rimwe ryonyine Musanze iraho hafi ku mwanya wa gatatu ari kiranganya Rayon Sport na Rayon Sport amanota 26 kuri 26 gose Steven Mugabo ibyo twavugaga kuri Musanze mbere yuko ngaruka kuri Rayon Sport Rayon Sport yaguze umwataka nibyo ariko se iki ni gihe cyo kongera uko abonye Rayon Sport kongera ubusatizi imbaraga mu busatizi nabyo wabonaga bikeneye uyu tunabihuza niba koko Musanze zarusyaho ukurikije ko iri kwitwara nge ndahita nkurikiraho njewe ni ukuvuga mu Rayon Sport iburi iguza uriya mwataka kubera impamvu mushobora kubona nyine mu mbaraga bakeneye kugira ngo se zirangire neza hari hari uriya munoza umwanya we agogo ngo ni agogo Eya umwanya ushobora kugira impact sibyo so nge buriya sinkunda gukritika cyane decision za z'umutoza cyangwa noza ahubwo nge iyo birangiye nibwo nkuba nibwo nkora analyse kugira ati ko se buri barimo imibare wateye yarariye cyangwa se nibya bindi bya noza byarafeyirinze aho niho mita mu kritika ariko kubwo ubu ngubu ho ashwa no kuba ariyo decision ikomeye yafashe kandi nziza ubuse baye ari byo bigiye gusova ikipe niyo mpamvu kubwo ubu ngubu nago tuzime bare yakoze sibyo reka tubirebere inyuma byabindiye turebe umusaruro wabyo kuko urumva reba hano Rayon Sport yavuye iri kugenda izamuka iri kuzamuka iri n'ahantu heza rwose iri kuzamuka buri umwanya wa kabiri umwanya wa kabiri burya generale generale burya generale abari nuza bari hafi y'umwami generale abari hafi y'umwami niwe badiringa niwe badiringa z'igihugu gute urumva wa mbere n'uwa kabiri umwanya wa kabiri nawo ni umwanya ukomeye cyane rero bashobora ariko gusa nibabi nibirare guko ari hari Musanze yatwa oya ahubwo niyo nagiye no kukubaza uyu Musanze ko twavugaga ngo atari kugoroherane rero mwa imwatangiye ngo urabona ngo Musanze ngo atari kugoroherane ngo nago byagira eh
tuzajya tubasekura ni sibyo nakubyaga mukaza tubasekura turaje turaje tubasekura narabye ati nitwengaje inkuru sinzi ibyo muwa muri mibindi ikipe ya Musanze nayo nibareba nabi nabwiye ngo tufite akantu kitwa imyumvire yo gutsinda turimo nitonde rero iyo myumvire tutayikomeza kuyigira noza turabahigika hani ku ruhande twebwe nta mikino dufite ubwo twatukomeza ubwo twadukomeza ariko by the way ibinda bikunda cyane kuko ekipe nka Musanze ni ekipe yashyuhije shampiyona iyi ntangiriro ya shampiyona barayishyuhije cyane byanatumye naye amakipe akomeye twavuga ko akomeye ajya higitutu nayo atangira kwishakisha ari naho nange no guhera nkubaza ni Steven kureba football yo mu Rwanda kwagiye twumva abakinnyi bakomeye nka ba Victor Mpaoma ekipe ya APRFC batade Rwanda kumva na amazina komeye ariko ubu ngubu uburyo bari kwitwara uburyo ikipe iri kwitwara abafana ntibanatinye no kuvuga bati mutugarurire Adiri wacu uburyo yagiye asize ibibazo muri APRFC bashwana urabyibuka ndetse bakavuga bati APR ni mugura bataka ibyingibi byarakozwe mugura abanyamahanga byarakozwe ariko si imyitwarire ya APR cyari bikwiye ko umufana wayo atangira gucika intege kuri ubu ngubu iri no ku mwanya wa mbere nubwo itari gukombeka nkuko babyifuza oya burya tujye dushima ibyo twagezeho kandi dukomeze tunaterena nuza na ekipe yacu imbaraga ya imbaraga uribuka yuko natwe turi mu gihe cyo gutsinda nakomeje ukomeza ubwa ekipe ya imbaraga ukavuga ati birashoboka kandi no mu gihe mwatsinzwe naguyitererana kuko ekipe burya ni football sinzi nimba hari umuntu uzi neza yuko yafanye ekipe yatsinze kuva ku munota wa mbere kugeza zisa igitsinda itari yatsindwa na rimwe uzazo dutera mabuye n'ukuri oya ngenda kwemerera uzazo neri ishiga ryibuye ndabikwemerere ku mugaragaro ngempfa ni ikipe kayi ngwe ngudeba amateka yayo iri kimenyimenyi niratsi oya ibi ni noza ni football iridunda sibyo football iridunda nta gashya karimo gusa nyine nibyo nakubwiye result ubundi nizo za mbere kubafana ba APR rero nababwira yuko mumeze neza ekipe yanyu ku mwanya wa mbere ahubwo muyishyigikire uko yongeye kunganya undi mukino umwe igatsindwa genda basekura Musanze yabiraho Rayo si iri noroshye yo iyo nanakwemeye kiyovuse yo uri kujya my friend iyi champion irashyushye iyo tutize ni hasi do Kigali izakina na Rayon Sport kwa gatandatu mukura yitambitse ibitego bine byose kuri kimwe Rayon Sport yaraye itsinze Rwamagana City ibitego bibiri ku busa ni APR nayo yari yatsikiye imbere ya Bugesera Gisenima nibuka neza badukurikiye baranyibutsa ingiranganya igitego kimwe kuri kimwe biza kurangira ikipe ya APRFC yenze gutakaza umwanya wa mbere ariko ntibyakundira cyawicayeho nayo ni ikipe nkuru shampiyona rero irarimbanije kuri uyu wa gatanu nibwo Rayon Sport iri bukine na AS Kigali ikamenya nimba irara yicaye ku mwanya wa mbere by'agateganyo cyangwa se nimba AS Kigali nubwo ifite ibibazo byinshi buri ikipe nkuru aba ari nkuru ishobora kuza kuba ibindi n'indi mikino iteganyijwe muri weekend guhera kuri uyu wa kane rero shampiyona mu Bwongereza yari yakomeje ariko by'umwihariko kuri uyu wa gatandatu kuzaba ari ku itariki ya 9 nyine y'amakipe atandukanye arimo za Crystal Palace na Liverpool, Brighton na Burnley, Man U na Bournemouth, Sheffield United na Brentford, Wolves na Forest, Nottingham, Aston Villa ndetse na Arsenal ikipe iri kubikora cyane The Gunners, The Shooters, ku cyumweru Everton na Chelsea, Fulham na West Ham, Luton na Man City, Tottenham na Newcastle. Ntaje ngo ngiye kwibanda muri shampiyona zitandukanye ariko mu minota mike yadusigaranye Steven akakanya ubone niho dukirira uri kwirwa butugura na za kibagabaga ndagira ngo uhuze imikino n'izindi shampiyona zose kuko aho nayisomye n'abandi bagenda bakayisoma si ngombwa kubisubiramo ariko byibuze basi ntaje mpindura ipantaro Steven no kuri pe pardon gato allo ni wa mukomisioneri ye ni wa mukomisioneri
Sawa ndakubwira ndi mu kiganiro uze kudukurikira ku muryango sport ndakubwira. Urumva nge nuza mfite umukomisiyoneri ngewe deja urimo kunshakira. Ugashize ro mwe ngo nshaka umukomisiyoneri nizeya. Byabanza akagenda kanyereka nkareba nkareba nuza ibibanza kugira ngo ya mafaranga ni inyarya. Icyo bivuze gutsinda na Fortebet gutsindira za miliyoni ntago bikiri iby'inzozi. Oya oya oya. Cyane rwose ngitangira kugira ukimara gukoresha wadiru tushaka umukomisiyoneri. Vuba vuba. Ndakubwiza ukuri hamwe rero na Fortebet no gutsindira ama miliyoni ibintu tukubwira ni inkuru mpamo ntago ari inkuru mbarirano. Ntabwo ari wowe ucikanwa izi noti zishyushye ngiye guhera mu Bwongereza tariki 9 Wolves na Nottingham hano uyu mukino uzabonekamo ibitego bitatu over ya kabiri n'igice mu Faransa ni Senarims over ya kabiri n'igice uzajya muri noza mu Faransa na none Clermont na Lille ubwo ya kabiri n'igice ego uje mu Budage Wolfsburg na Freiburg over ya kabiri n'igice uze mu Butaliyani uvuna asemira na Atalanta over kabiri n'igice uze mu Butaliyani na none AS Roma na Fiorentina over ya kabiri n'igice Portugal ukipe ya Guimarães na Sporting over ya kabiri n'igice iyo ni urucaba bitatu nabonekamo bitatu bibiri ubwo yo nkira iyo nsaba bine umuntu aba yasabye ibitego bya fake iyo nsaba bitana uyu mukino Sporting irakubita Guimarães nka bitatu bine bitatu nakubita bine bibiri aka ka Guimarães ariko nago nago gakomeye cyane aka nka kanago gacyago nago gapfa guhagarara imbere ya Sporting. Tujye muri Scotland ikipe ya Kilmarnock izahura na Celtic nayo ni over ya kabiri n'igice nayo ni cat baby Celtic bifite ubushobozi bwo kugukubita n'ibitego bitandatu. Tujye muri Real nuza muri Espagne ikipe ya Real Madrid nayo kubona ibitego birenze bitatu nabyo ni rucabana. Hanyuma umukino wa nyuma uzaba ari umukino wanuza Fulham na West Ham United over ya muri Premier League nk'abantu umwe kande umukino wa nyuma uzaba ari uwuhera tuzarya AS Roma na Fiorentina saa tatu baba we ku wa mbere tuzabyuka nuza ndamuvugisha ariko n'insoka namwe ku wa mbere we tuzahura ugenda unyereka aho n'amatike uzayishyurira kareka njyewe ntago njyewe nuza nabyo amatike ameze ate njyewe ndakohereza imodoka ikazi kagufata tukagenda kandi nta nubwo tugenda no mu modoka imwe njyewe burya nta mukiri ugenda ubyigana rega papa miliyoni z'umunyamerika mudufite iki muri weekend muri weekend rero tubafitiye promotion murabizi Fortebet twebwe turi abantu b'ibyiza gusa iyo tuvuze Fortebet baba bavuze ngo ni play for millions tsindira ama miliyoni none hamwe na papa miliyoni rero reka nkubwire ibyiza bya Fortebet muri weekend aho dufite promotion abantu b'imuhanga muri tayari muri kumwe natwe muriteguye kuwa gatandatu ejo ejo guhera saa munani kuwa gatandatu saa munani kugera saa kumi n'imwe tuzaba turi kumwe n'abantu bacu imuhanga imuhanga rero ariko wari uzi ko dufite amashami agera muri ane barahageze muhanga guri umujyi buriya mbona ari nk'umuhanda gusa numva ko ishami rimwe yahagije hariya muhanga dufite abantu bacu bameze neza amashami ane uzaba wita muhanga nyabisindu nawe tuhafite ishami hariya nawe ni hafi yo mu mujyi urumva muhanga rero abantu ba muhanga rero hariya mu mujyi tuzaba turi kumwe namwe ku cyumweru rero abantu iburasirazuba ndabasuhuje cyane bantu b'inyagatare gatare city niyo muzamwaye kwa muko nyine tuzaba twagezeyo kwa wa muko nyine n'uzi byo kugira cyane hariya bundi tahana na baroni ngofero oya urumva hano ukora ipari ugahita ugenda ugahita uvugana n'umukire ugahita ugura nawe igikuri cye igifamu yawe yanda ishaka sha kare na ziriya nka nazo zishyiremo sha twandikira ese sha amafaranga yakuye ngo nturamenye Fortebet nawe uramenye Fortebet eh bubwa na hariya bibera so millions rero ibi bintu byose wabigezweho ibyiza byose ni hamwe na Fortebet ibi ntabwo ari inkuru mbarirano ni ibintu tukubwira bishoboka kandi binakunda ni ukuri ntabwo ari wowe ucikanwa njyewe ubwanjye njyewe ubikubwira njyewe niboneye abantu bava muri nuza bava muri puberi ari nuza indirimbo twakunda kuririmba kera ngo kuri umuntu muri puberi ukamuhindura
ukamukarabye ukamusiga ukanamwambika abantu bose iyo bamubonye baratangara iyo ni forte papa iyo ni forte yo nama miliyoni abantu barakubona bagatangara bari akavuga ati papa miliyoni none ugusiga umeze neza na handi biva mwabantu mwe nuko byiza shyiraho Fortebet guhera ku biceri byawe 200 ipari wakora umushumo uko byabingana miliyoni cyane zose Fortebet iraguha udahangayitse reka tuzongere ubutaha ndakeka abakunzi bacu nacyo bazatubura nta kintu bazatubura na weekend nziza irimo amafaranga tuzahure kuwa mbere durya amafoto tunishira ntazagira urangara mushyireho amafaranga mitungo twaribagiwe ngo oya Steven Mugabo papa millions murakoze cyane yewana natwe turabashimiye papa millions hamwe na Fortebet ciao. Urambe muri sport itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda ba umwe muri bo Fortebet tsindira ama miliyoni akakanya.